urebe aho dutangiye Sierra Leone muri Sierra Leone aho dutangiriye new drug is turning habonetse ikiyobyabwenge gishyashya into zombie kiri guhindura urubyiruko zombie murazizi abantu nyirukabona ubundi zomba bari nk'umurambo uri kugenda muri Sierra Leone hari ikiyobyabwenge uyu munsi none turi kuvugana kiri gutuma abantu bamera nka zombi urubyiruko rwashize abantu bameze nk'amazombi nimba mwarabonye amafilime yitwa za Walking Dead niki kuri za zombi ziba zirimo zimeze niko ibi biyobyabwenge bimaze kugira urubyiruko ku buryo nyine abantu baba bavuga ngo ruriya rubyiruko rwarapfuye nuko rukiriho gusa ibyo bidovuga biramwivugisha ngo umuntu yapfuye ahagaze kuko akoze agakosa abantu bari gupfa bahagaze iki kiyobyabwenge bacyita kushi kiri muri Sierra Leone kushi niko bakita ariko nanone iyo kushi iri muri Sierra Leone imaze urubyiruko kandi iyo kushi ikoze mu magufa y'abantu amagufwa y'abantu niyo basya bakavanga n'ibindi bintu ubundi rero bagakoramo ikiyobyabwenge cyitwa kushi kiri gutuma urubyiruko rumera nk'amazombi cyangwa se umuntu wese ukinyweye akaba nk'umurambo ugenda agapfa ahagaze ku buryo bihangayikishije cyane igihugu cya Sierra Leone ndetse n'ibindi bihugu by'ibituranyi kandi urumva ikiyobyabwenge cyabanze kugera ku isoko n'ahandi hose ku isoko byamera kose kirahagera aribwo ubwoba bukomeje gutera Afurika ndetse n'ibindi bihugu byinshi kubera iki kiyobyabwenge gikoze mu magufa y'abantu ushobora kwibaza ati se amagufa y'abantu ajyana hayi amagufwa y'abantu ari ashobora gutuma umuntu ajya furi n'ibindi ibyo byose byo tugiye kurebera hamwe unareba uburyo iki kiyobyabwenge kidasanzwe ku isoko nakubwiye ngo ikiyobyabwenge buriya ni bibi cyane wenda turaza kugera ku ngaruka zabyo bari uzajya ubona abantu bakuru bahagurutse bakakubwira ngo munywe resi ukabona bari kubitindaho cyane nuko baramaze kubona ingaruka z'inzoga basi n'ibintu zikora ibyo byo narabakorera bakoreye icyegeranyo ku nzoga ndetse ziteye ubwoba cyane ibyo tubireke iki kiyobyabwenge rero tugiye kurebaho ndetse cyamaze kugera muri Afurika kimeze nabi cyane akanjye kari kose ushobora kumva cyanageze inaha niyo mpamvu bavuze ati reka tugifatirane tumenye ibyacyo byibura zabeho gukumira hakiri kare iki kiyobyabwenge ngo bacyita kushi kiri muri Sierra Leone ndetse ngo gikoze mu magufa y'abantu bari gusya amagufwa y'abantu ndaje tubyinjire amagufwa y'abantu bari kuyakura hehe rero kugira ngo wumve ukuntu bino bintu bimaze no gufata indi ntera abandi bakavuga ati umuntu watekereje gufata amagufwa ngo bayasike bayavange n'ibiyobyabwenge abantu bagiye bayanywa uwo muntu ni satani nyir'ubwite umenye wimanukiye kugira ngo ayangize urubyiruko buriya urubyiruko iyo rwangiritse n'igihugu muri rusange kiba kiri kwangirika nta ejo hazaza nyine h'igihugu abahari niko babimeze bimeze bite rero reka dutangire nabyo ni kuri ya YouTube channel yanyu ya Rock Entertainment nkwibutsa ngo ngiye ubundi abantu tugendana neza nta bantu banyumva nanjye nkabumva abantu mumaze kugera mu 100,000 mwakoze subscribe imana ibahe umugisha nimwe bantu banjye nawe utarayikora ntabwo twagusize cyane nibo hano ati subscribe hasuwa kandi wicicikire ugire n'umuntu ubwira ko wakoze subscribe wipowe twikomereze nyirize reka dutangire gusa na none mbere yuko dutangira tubabwira kubwira ibiyobyabwenge ndetse n'uburyo bari kuvuga ati ni satani nyir'ubwite umeze nk'aho uri muri ibi bintu uri kubyikorera none wo gukomera kabije reka mbanze nkubwire ko ubu mu rwanda hari ahantu ushobora kuba wajya mu mujyi wa kigali na mu nyubako ya KICT wahagira ukababwira ati ndashaka telefone ya wenda tuvuge iPhone 14 Pro Max nkazayishyura mu gihe cy'amezi atanu wishyura gake gake ukababwira ati mpume laptop nzayishyura mu gihe cy'amezi atanu wishyura gake gake amezi atanu ubwo ni hafi kimwe cya kabiri cy'umwaka cyangwa ukababwira ati mpume amafirigo mpume ibikoresho byose byo mu nzu byose ukeneye ibikoresho byo mu rugo byose ukeneye ibyo bintu byose barabigukorera aho hantu bahita Dubai Market ariko abo bantu Hello everyone, nkuko nayobwiye turi muri Dubai Market aho ushobora kuza ukaba wafata ibikoresho ukaba wakwishyura mu byiciro ibikoresho birimo amafridge, amakuka, amawashing machines ibikoresho byose byo mu rugo ushobora kwifashisha waza ukabibona hano muri Dubai Market hanyuma ukabasha kuba wabyishyura mu gihe cy'amezi atanu ibindi bikoresho dufite ku banyeshuri twabazaniye amakompyuta, amalaptop, ubwoko bwose wifuza uraza ukodaringa tukaba twaguhereza ukishyura nawe mu byiciro bikoroheye hanyuma ku bantu bakeneye ama iPhone dufite iPhone 14 Pro Max ushobora kuba waza ukatwegera bitewe n'ikizere twakugiriye tukaba twayiguhereza ukaba wakwishyura mu byiciro biroroshye cyane mutugane tubafashe mutugane tubere abakiriya beza tubere abacuruzi beza murakoze cyane They call it. Dore ikiyobyabwenge ibintu kiba kiri gukurura urubyiruko ku muhanda. With a cocktail of. Iki kiyobyabwenge? Kandi Newton. Reba runo urubyiruko ubona hano. Ni umujyo nawe anywa ibiyobyabwenge uri kutuganirira. We are trapped. The world only to buy drugs. Bano banyabiyobyabwenge bose runo urubyiruko ubona hano.
bayikora muvuma cyangwa se bahaguruka ari uko bagiye kugura icyo kiyobyabwenge nta kindi kintu kijya gituma bavaho bari babameze nyine nk'abafashwe n'umutego babicaye ahantu hamwe ngo bahaguruka cyangwa se bavaho bari ari uko bagiye gushaka ikiyobyabwenge bamara kukibona bakagaruka bakagikubita kikabakubita bakicarira aho ngaho ngo nta kindi kijya kibakuraho bari turukuru bapfuye bicaye bahagaze iki kiyobyabwenge ngo ni ibibabi n'ibimogi bafata n'ibindi bintu bakabivanga n'ibindi bintu ngo batarasobanukirwa neza ngo ariko ngo ahanini ngo ikiganjemo kurusha ibindi ngo ni amagufwa y'abantu basya bakavangamo hashize imyaka itatu iki kiyobyabwenge cyinjiye muri Sierra Leone gake gake cyinjiremo gake gake gusa kuri uyu munsi ngo kimaze gufatisha ahantu hose cyarahageze ndetse kimaze kwica benshi iki kiyobyabwenge bita kushi mwana iyo ukimuye kikujyana mu yindi si uyu nuri kutuganirira ubinywa ati kikujyana mu yindi si kikujyana mu yindi si nawe ku buryo utabasha kwimenya bano batubwira bati iki kiyobyabwenge ubundi kimeze nk'aho kirimo amadayimoni muri cyo kimeze nk'ikirimo amadayimoni icya mbere ubona inshuti zawe ziri kukinywa ziri gupfa cyangwa se zarapfuye zihagaze uyu ni umugore kutubwira ubona bene wanyu inshuti zawe abana mwiganye iki kiyobyabwenge kiri kubica bapfa ahantu uvuga ati kuki abantu biyahura muri ibi bintu bikarangira ariko nawe ejo uri kukinywa nawe ukabinywa kandi wirirwa ubona abantu byinshi nicyo gitangaje ngira ngo ukibona ugasanga umuntu wirirwa avuga ngo muko ni mbi ni mbi cyane ariko ejo ugasanga nawe ari kwibuka ngo ati uyu si umwe ejo uvuga ngo ni mbi ibyo nagiye mbibona cyane bimaze kugaragara ko iki kiyobyabwenge ngo kimaze kuba nk'icyorezo kandi icyorezo kidakurikiranwa vuba cyane gishobora kuzaba kimwe mu byorezo birenze ibindi byorezo byose bishobora kubika afurika iki kiyobyabwenge kandi ngo kirimo amagufwa y'abantu urabona hano ni mu irimbi tugeze urabona nk'iri ni irimbi ni ahantu bashyinguye umuntu isanduku ihenze barayisize iracyarimo ariko barataburiye amagufwa y'umurambo barawutwara pana bya biniga abantu ngo baza gutaburura ngo ubashe kwiba isanduku ihenze ngo ubashe gutwara ibyo uwapfuye yari yambaye uya turabona ibindi bintu byose birimo ariko amagufwa y'uwapfuye hano ni mu mva bari kutwereka amagufwa barayatwaye baraza bagataburura imva bagatwara amagufwa bakajya kuyasya hano ni muri Freetown Freetown ni umurwa mukuru n'ubundi wa Sierra Leone ni umujyi mwiza cyane uri ku mazi ufite amazi menshi cyane rwose hari ahantu ku mucanga abantu bajya kuri ubuzima heza cyane pe muri Freetown ariko nanone uyu ni umujyi utuwe n'amamiliyoni y'abantu iyo urebeye inyuma usuye ubona ari umujyi mwiza ushobora kujya ku mazi ukaryoshya amafi meza ibintu byose birahari ku mazi ariko munsi y'uwo mujyi hasi hamwe abantu muba mutari kubonesha amaso kumwe musura umujyi mwihuta urubyiruko ngo ruri gupfa hari imirambo iri kugenda urubyiruko rwabaye nka za zombi uyu mujyi ngo ni umujyi ubundi ngo usa nk'aho ubukungu buri hasi cyangwa se kwa kundi ubushomeri ngo bari bwinshi ariko ngo byatumye cyangwa se ngo nibyo byatumye urubyiruko rwinshi rwishora n'ubundi mu biyobyabwenge ariko nkumva ko icyo atari urwitwazo ngo ni uko wabuze akazi ngo ni uko ngo ibintu bitari kugenda neza ngo igisubizo urumva ko ari ibiyobyabwenge urwo ni urwitwazo rw'ububwa ahubwo ibiyobyabwenge byakanguye n'umuntu wagezeyo nyine avuga ati nabuze ikindi nkora ubundi umukina ngo ibiyobyabwenge bute kubera ibiyobyabwenge umuziki nakundaga wananiye kuwukora nuri kutuganirira kubera ibiyobyabwenge n'amashuri nakundaga narayaretse kandi nifuza kuziga neza kubera ibiyobyabwenge ubu gahunda nari mfite yo kuzakora umuziki cyane ngo ndebe ko nazanaguramo muri Sierra Leone ubu yamvuye mu mutwe singishoboye kugira ikintu kimwe nikorera nuri kutubwira kumva ko azi icyongereza yanize ameze neza nta kibazo ariko ibiyobyabwenge dore icyo byamukoze umwana ukiri muto uyu musore amwita Abubakar yari afite imyaka 25 yifuzaga kuzatsindira Grammy ariko kubera aho yatangira iki kiyobyabwenge cya kushi kushinga ibintu yamukoreye ntabwo bibaho nawe aba yumva ngo yarapfuye ahagaze ubu nawe iwabo baramwirukanye ngo asigaye aba hasi mu kiraro ahantu habi cyane asohoka agiye kugura kushi cyangwa agiye kwiba cyangwa agiye gukora ibindi byaha bibi kugira ngo abashe kubona udufaranga two kugura ya kushi ayiha umubiri we kuko ngo uwanyweye kushi ntabwo ushobora kuyivura dore urubyiruko rwangiritse ikintu mbatsaba imana cyonyine ni kimwe wumvishe ariko ukuntu abantu bino biyobyabwenge by'abasi baba bari kwicuza ati ikintu cyonyine mbatsaba imana ni kimwe ikintu cyonyine mbatsaba imana ni ukuzapfa basi neretse famiye yanjye ko ntayihumbiye ntabaye imbwa ngo nawe aba yicaye umutima umucira urubanza avuga ati ni uko byananiye kubivaho ni uko nta kindi nakora ariko yiyumvisha umutwe we atari ko nawe aba abizi ko yabereye imbwa igihugu na famiye avuga ati ikintu cyonyine nifuza ni uko nakwereka famiye yanjye ko ntari imbwa nkagira icyo gikorera ndetse nkayereka famiye yanjye ko nshobora kuba ntabwo nshaka kuba we
ndetse nkereka famiye yanjye ko nakora umuziki nkaba umustari nkakorera amafaranga ibintu bikagenda neza izo ndota bafite ariko kwigobotora ngo ave hano biraguye abari gusaba imana mu mutima gusa mana ndakwinginze mfasha sinzapfe nk'inshuti zanjye zimfira mu maso buri munsi cyo zigejejeho zigapfa nk'imbwa sinzapfe nk'imbwa nicyo abasaba imana ariko ni ukubisaba gusa nawe nta kindi yakora aba yarabaswe bino biyobyabwenge urubyiruko cyangwa se n'abandi bantu bitangira bazi ngo ni imikino avuga ati reka numve uko bimeze ejo nanabivaho cyangwa nongerera ejo bundi nabivaho ariko bino bintu iyo byamaze kukwinjira mu mubiri biraguye ko wabivaho umubiri uba usigaye ubikwishyuza nk'uko kwishyuza ibiryo arabivuga akanarira do na Abubakari ati runo rubyiruko rurano rwose ubona ngo nta kindi rukora akenshi gusanga ruturiye ibimotero aho baza kumena imyanda ku buryo ngo iyo rutari hayi cyangwa se iyo rutanguye ibiryo by'ibyabwenge nyine ngo rube ruri rwayagaye nyine kuko ruri mu mafuri ngo ruhita rujya muri bya bishingwe rukajya kurako rwatoragura mu turi muri siraro gutoragura niba twabyita gusa cyangwa kurako mu myanda nta kintu batoramo bajya kugurisha udufaranga duke cyane two kuba yagura ibiyobyabwenge ziyinywere gusa icyo bakora ku muhanda ntago batwubaha nta muntu twitayeho nta famiye nta nshuti nta muntu n'umwe dusigaranye papa wanjye na mama wanjye barantaye banyirukanye mu rugo rwabo kubera ko nari ntangiye kumuca ikiyobyabwenge urabona ibiyobyabwenge ariko umwana bari mutonya ubona ari akana gatonya gafite cumi na ariko wamureba ukabona yabaye nk'agasaza arasa nabi ati famiye yaranyirukanye ibaze ibiyobyabwenge bigeraho famiye kwirukana kuko bino ni bya biyobyabwenge bituma umwana iyo abibuze utaha mu rugo ugasanga televiziyo yayigurishije kugira ngo bamuhe akana ari bo nk'umunsi umwe gusa ugasanga ibintu byo mu nzu byose yarabitwaye yaragurishije kugira ngo abone akayobyabwenge gusa kugira ngo n'inama mwagiye mubibona banywa azamuka ugasanga nta kintu kikiri mu rugo ukageraho umwana nawe uvuga ati ndakubyarutse ndakwirukanye urumva ni ibintu bibi cyane uyu mwana afite imyaka 22 amaze umwaka ngo bino biyobyabwenge ngo yabitangiye ari inshuti yimusomejeho ati manumva najya muri geto ahantu nkagura akantu byatangiye inshuti yanjye nsomyaho gace bitangira ngiye kujya njya muri geto kugura akantu ngura akantu ibi biyobyabwenge ngo biraryoshye cyane ntangira kujya mvuga ndi mwanyugiye ibindi birangira ndangiye gutyo nuko bitangira ukumva ikiyobyabwenge cyakuryohanye ariko uyu muntu asomye ku rumogi numva ruryoshye ngo reka njye kureba wa muntu yongera nsomyeho gutyo ugasanga abana ibiyobyabwenge byagiye bibafatisha cyane ngerageza kuva ku biyobyabwenge nyuma yaho nagerageje kugenda mbivaho ariko ubu ngubu ni ubuntu bw'imana bwonyine bwantabara nta kindi cyantabara nanjye uyu ntabwo ari we njye uri kubona hano nifuzaga kuzaba umuganga nari n'umuhanga mu ishuri ariko ubona wicaye hano ni umupfu ugenda byandagiriyeho n'undi muntu ntabwo ndi umuganga reba ukuntu umwana aragenda agasa nk'agasaza kandi ari umwana muto ibi biyobyabwenge byitwa kushi ngo muri sirare wone ngo byaragiye birakomera cyane ku buryo ni ibiyobyabwenge usanga biri kugurishwa abantu karubanda abantu bose bareba turi ngibi ndetse nari ubwo bigoye kuba wamenya umuntu ucuruza bino biyobyabwenge kubera ukuntu biba bikenewe cyane ku isoko hano hari umucuruzi wabyo reka tuganire nawe wumve umwe ubicuruza ku muhanda gusa yaduteye umugongo yanga ko isura igaragara ese ntabwo uzi ko bino biyobyabwenge ucuruza birimbura imiryango byangiza sosiyete urubyiruko ruri gupfa bitewe n'ibi bintu ucuruza wumve umva akazi karabuze mani natwe nta biceri tuba dufite icyo umuntu akora uyu ni ucuruza ibiyobyabwenge urabona yahishe isura icyo natwe dukora nyine tujya kurangura ukaza nawe ukagurisha ugashaka imibereho ntabwo uba witaye ngo hari abo biri kwica hari icyuya uragurisha kandi ngo ni ikibi cy'aba bantu usanga abantu bagurisha bino biyobyabwenge bo batabinywa uzarebe nk'umuntu ucuruza ngo mugo ntabwo aba yinywa rikarika kirazira utangiye kunywa ibyo ucuruza ngo biba byakurangira buriya nta mucuruzi uba ukurimo kuko uwo muntu aba azi ububi bw'icyo kintu acuruza ntabwo yakinywa ese watubwira ni ibiki bigize bino biyobyabwenge kino kiyobyabwenge bita kuje ucuruza ese kigizwe n'ibiki umucuruzi akavuga ati nanjye ntabwo nzi ikintu babikoramo ni ukubyumva gusa kuko natwe tubirangura n'abantu bakuze iyo kure utapfa kumenya ngo baba babikoze gute twe tugenda turangura gake gake tukaza ku muhanda tugacuruza ni ukuvuga ngo ibiyobyabwenge abantu babicuruza icyo biyobyabwenge bita kushi n'aba bantu bagenda bagitanga imihanda bakigurisha imihanda ntabwo bazi ngo gikoze mu ki buriya biragoye ko wabaza umuntu ngo nk'uko ubundi bikoze mu ki bavanga uduki n'uduki biba bigoye uyu mwana akavuga ati nanjye ntabwo nzi uko ikintu ikozemo tubirangura gutyo bamaze kubitunganya tukaza kubigurisha bikica abantu niyo mpamvu bamwe mu basesengura bavuga ati ikiyobyabwenge kurusha kubera ukuntu giteye ubwoba kiri kwica abantu kibagira nk'amazombi gishobora kuba kino kiyobyabwenge kirimo imyuka mibi pe kuko umuntu watekereje ko amagufwa bashobora kuyavanga n'ibiki kiyobyabwenge uwo muntu ntabwo afite ubwenge busanzwe uyu mugabo akomeza avuga ati nibwo twegereye polisi ndetse n'amakuru yandi twagiye dukusanya dusanga hari andi makemikozi bavanga muri biriya bibabi ariko nanone
si ibyo gusa polisi ikomeza gutangaza ko ngo bavumbuye ko ayo namakuru ya polisi yo muri Sierra Leone ngo hari abantu basigaye bafata amagufwa cyangwa se bacukura amagufwa bakayasya bakayavanga na biriya biyobyabwenge ese bishoboka bite hano ni mu marimbi dore amarimbi baraza bakayataburura dore amarimbi nta kintu gisigaye kirimo baraza bagataburura bagatwara amagufwa bakajya kuyasya uyu ni umutangabuhamya avuga ati amagufwa buri gihe ushinga uyu muntu wawe bawizeye ko akanya kariho kose baza bakamutaburura urumva ko ibintu byafashe indi ugasanga rusororano washyiriwe baje gutaburura biri gutwara amagufwa yabo ngo bajye kuyasya bayakuremo biriya biyobyabwenge ese amagufwa ubundi arimo icyo akoze mu kiko buryo amagufwa ashobora gutuma umuntu ajya furi cyangwa se ikuko amagufwa bayaseye bakayavanga n'ibiyobyabwenge umuntu yajya hayi kurushaho amagufwa arimo afite ukuntu yakora ikiyobyabwenge iki kiyobyabwenge ngo cyateje akavuyo gakomeye cyane giteza n'ibibazo bikomeye cyane muri iki gihugu aho bari kuvuga ati urubyiruko ruri gupfa tureba ikindi umutekano ntawo bagifite umuntu nk'uyuyobozi ikiyobyabwenge anakwiyahura akakwica kugira ngo ubone kugura ibiyobyabwenge umutekano uragenda ukamuke si ibyo gusa abazima nta mutekano bafite kuko bashobora gutegwa n'abanyabiyobyabwenge bakabagirira nabi ngo babone ibiyobyabwenge ikindi n'abapfuye nabo ubwabo aho bari ntabwo bari kuruhuka amahoro nta mutekano bafite n'abawuzi ngo washinguye mu cyubahiro ntabwo batekanye aho bashinguye kuko baraza bakabataburura bagatwara amagufwa yabo bakajya kuyanywa twabyita nko kuyarya ni ikibazo reka tujye kwa muganga umuganga tuganirize tumubaze impamvu abaganga buriya bazi ibintu byinshi ese mugana iki gishobora gutuma umuntu afata amagufwa y'umuntu akayasya yarangiza akayavanga n'ibibabi akayasmoking ni ukugira ngo bigende gute uyu ni muganga Jusu Matia ndetse n'umuganga wo ku ivuriro rigerageza kuba ryasubiza abantu ku murongo ni muri ya marihabu kino gihugu gisigaye cyuzuye marihabu ibitaro bisigaye byuzuye abantu barwaye mu mutwe ababaye abasazi amastroke ari kubica abandi biha biri kubica ibyo byose ni ukubera ingaruka za cya kiyobyabwenge buri ibiyobyabwenge ni bibi cyane byica kuri urwo rwego niyo mpamvu akenshi ujya kubona ukabona igihugu iyo kigiye kurwanya ibiyobyabwenge kiva inyuma kigashyiraho n'ibihano bikarishye kigakora mbega ukabona uri kuvuga ati si kuki babishyizemo imbaraga nyinshi ni uko bazi ingaruka zabyo muganga tubwira ati buriya impamvu abantu bashobora kuba bafata amagufwa bakayakoresha nk'ibiyobyabwenge y'abantu ati amagufwa y'ikiremwa muntu n'amagufwa yacu aba afite sulfari nyinshi cyane ni chemical element nyine n'ubundi sulfari buriya biri mu magufwa yacu ari nyinshi cyane buriya nayo bifashisha bakora n'amabatiri buriya sasa uyu mugabo akavuga ati mu magufwa y'ikiremwa muntu bitewe n'ukuntu umubiri wacu umeze ibyo turya ukuntu tumeze mu magufwa y'ikiremwa muntu harimo sulfari nyinshi cyane sulfari ishobora gutuma umuntu ajya furi ajya ahaye aramutse ayikoresheje niyo mpamvu bayifata bakayivanga na biriya biyobyabwenge urumva umuntu waramenye gufata sulfari akayivanga n'ibindi biyobyabwenge ngo wavemo ikiyobyabwenge nk'icyo ngicyo kibi cyane giteye ubwoba ni umuntu uba warize ni umunyamashuri nk'uyu muganga urumva ababizi ko ibyo bintu kuko mu magufwa yacu ntabwo wabyuka mu gitondo uri umuntu w'inkandagira ibitabo ngo utekereze ngo amagufwa munyavanze n'ibihavamo ikiyobyabwenge cya hatari bisaba uri umuntu wize ububizi ko amagufwa harimo iyo sulfari ishobora kuba yatuma umuntu ajya ahaye cyane urumva ni ibiyobyabwenge bikorwa n'abanyamashuri ugasanga biri kugaruka biri kwica abana batonye imihanda byica urubyiruko ati ikindi noneho iyo sulfari ivanze n'ibyo biyobyabwenge noneho iyo ukayifata noneho isa nk'aho ari nyinshi kandi noneho bikaba bibi cyane uramutse uyikuruye nka kuri umuntu akurura itabi ati kuko iyo uyikuruye nka kuri umuntu akurura itabi direct bihita byirukankira ku bwonko ubyumvira mu mutwe ati niyo mpamvu abantu benshi hano muri Sierra Leone ubu ngubu dufite urubyiruko babaye nk'abasazi abandi babaye nk'imirambo igenda abandi birirwa bapfa mbega nibwo buzima buri hariya uyu muganga avuga ati ubu uyu munsi wa none abagera kuri 80% batwakira b'abarwayi muri ibi bitaro ni abantu bose bari gukurikiranwaho cyangwa se baba bari kwivuza ingaruka z'icyo kiyobyabwenge kugira ngo muri kumva ubukana bw'ibiyobyabwenge ibiyobyabwenge buriya ushobora gusanga na biriya biyoga baba babwira ngo munywe biki kuko baba bazi ingaruka zabo ushobora gusanga abantu bahora kwa muganga 80% ukazasanga umubare munini 80% ni abakoresha ibiyobyabwenge gusa uyu muganga akomeza atubwira ati ibiyobyabwenge ni bibi cyane yaba ku buzima bw'abantu ndetse no ku gihugu muri rusange ati kuko urubyiruko ubundi rwakagombye kuba ruvaho ruri rukagenda kuko ruba rugifite imbaraga urubyiruko ubundi ruba rugomba kuba ruri kwiruka biriya mwivugisha ngo mwirirwa mutigita urubyiruko ubundi ruba rugomba kuba ruri gutigita rwiruka muhuye aciye aha ari guteka imitwe ahiga areba ukuntu yategura ejo hazaza ati urubyiruko ntabwo ruba rugomba kuba rwicaye hamwe kirazira ubundi iyo ni amakosa kuko niba muri ya myaka ubundi yo kwikaraga yo gutigita mugahiga niko uyu muganga avuga ni rwa rubyiruko ubona ruri kwirukanka n'inkweto zahengamye bari kujya mu makaminuza kwiga bataha yego nibwo ubuzima urubyiruko rwakabaye rurimo nyine mujye kwiga mutahe mujye guhiga babatume mbega mube mwikaraga ahantu hose mujye kureba abandi bantu babaha ibitekerezo nubwo ubuzima urubyiruko rwakabaye rurimo
rwihuta rucaho nyine rugenda atariko ibyo byabwenge byageze mu rubyiruko urubyiruko usanga rumaze umunsi wose rwicaye ni nanjye mbibona ugasanga abana bahera mu gitondo bicaye mu kagito kundi cyabicaye ahantu bari kunywa ibyo byabwenge bari gutumura amawiti baricaye umunsi wose urashize uzanye akayoga barakanyweye ejo bakongera bakicara aturubyiruko ubundi ntabwo rwakabaye rwicaye iyo urubyiruko rwicaye gutyo n'igihugu kiba kimeze nk'aho kiri kwicara kuko nizo mbaraga z'ejo muba mugomba kuba muri kwiruka nimwe muba mugifite ibitekerezo biri fresh mushaka amayide mashya mure mutuntu dushya twaha n'abandi imirimo n'ejo hazaza mukaba muri abantu bose ariko iyo urubyiruko rwatangiye kwicara gutya kubera ibiyobyabwenge byabashunjamishije ubona abantu bameze nk'imirambo ahantu ngo ibintu biba biri kugana niko muganga atubwira uyu ni umugore kutubwira ati twafunguye hano tugira ngo tujye tugaburira abapfakazi batishoboye impfubyi n'abandi bafite ibibazo atariko ibiryo n'ubundi abaza kubisaba cyane ni rwa rubyiruko rusa nk'urwapfuye ruhagaze udufaranga abonye bajya kutugura ibiyobyabwenge ubundi bakaza kurwanira ibiryo dore ngabo abantu b'abagabo uturyo babakeneye impfubyi n'abapfakazi bano banyabiyobyabwenge bapfuye nibo baza kuturwanira badusamira hejuru kandi ntabwo wabibimenye nabona ubundi ubona ari abapfu bigendera uyu ni umugore uri kutubwira uyu mugore atubwira ati njyewe nk'umuntu ugaburira bano bantu ndabizi neza ko kino kiyobyabwenge ari kibi cyane nta mubyeyi ucyifuza kubona umwana we ari kunywa bino bintu yabonye umwana we yatangiye kunywa bino bintu baramuca bakamwirukana ku buryo batazongera no kumubona kuko byonyine kubona umwana wawe ameze gutyo ngo n'agahinda nawe ubwawe upfa uhagaze nk'umubyeyi mvije ariko ibiyobyabwenge ingaruka zabyo ahandi ureba umwana wawe ukumva ntukeneye kuzongera kumubona kuko urabona biteye ubwoba birakabije ukabona n'ubundi arutwa n'uwakabaye yarapfuye iki kiyobyabwenge ngo nibyo gikora uno mugore akomeza atubwira ati iki ni ikiyobyabwenge wa muntu wanga kurusha abandi utamwifuriza kuba yawe wa muntu nyine uba wanga uvuga ati uriya muntu narapfuye nta kibazo ntabwo wakwifuza kangwa kino kiyobyabwenge gikoze mu magufwa y'abantu kurusha kuko kimwica nabi ukageraho nawe ukamugirira impuhwe ukavuga ati nakifuje kupfa ariko ntabwo nakifuje kupfa uhagaze gutya waranyweye kurusha wumvishije ubwo bw'iki kiyobyabwenge uyu mugore afite akana k'agahinja dore ngaka uyu mugore bamusigiye akana k'agahinja ngaba ari wukarira nyine akiteho ataka n'akana ndera nasigaranye bitewe n'uko mu mwaka yagiye mu bintu by'ibiyobyabwenge uyu mugore avuga ati kano kana nako kafite ibibazo byinshi cyane kubera ko kavutse ku mubyeyi wari warakoranijwe n'icyo kiyobyabwenge dore umubyeyi wanyweye ibyo biyobyabwenge yabaye nk'umusazi aza aje guterura ako kana agahita yongera agacaka agasigira uyu mugore ngo akarere ariko ngo kano kana kavukanye ibibazo nako ubwako iyo ukarebye ubona nta mbaraga gafite mu mubiri ngo gafite ibibazo kurya ni ikibazo konka ni ikibazo nta kintu na kimwe ngo nako nyine urubona ko ari akana ka maringaringa nako ubona ko nta buzima bufatika gafite kuko ubundi umubyeyi anyweye ibiyobyabwenge atwite bimeze nonka kuriya bikabije byonyine n'inzoga ni mbi ku mwana n'amatabi ni mabi ku mwana nyamara ababyeyi banywa itabi batwite bina kandi barize ngo ari abasirimu ngo yango narangonywa gake ngo nangaruka nyinshi kagira ku mwana umwana urabibona ihagararanye n'umwana ufite ababyeyi batanyweye ibiyobyabwenge biyitayeho urabibona diferanse kano kana nako ngo kameze nabi ni ukuvuga ngo utwana tuvuka ababyeyi batwo banywa ibiyobyabwenge noneho nk'iki kiyobyabwenge cyakushe usanga abana nabo bameze nk'abapfuye bakivuka umwana agakura mu bumuga ngira ngo urumve ibibazo igihugu kiba kiri kugenda kigira urubyiruko rupfuye abo muri kubyara bari kuvuka nta kabaraga bameze nabi ni ikibazo umubyeyi ari kurira ati umwana wanjye nifuza ko yamera neza atazamera nkanjye ubuzima nabayeho cyangwa se ubuzima mbayeho kuko ngo umuntu ibiyobyabwenge byakoronije nabo babizi ko ari gupfa cyangwa se ameze nabi ntacyo amaze ariko nyine biba bigoye kubyikuramo bisaba gufata icyemezo gikabije kandi gikomeye kugira ngo bisige inyuma ndetse ngo bakomeje guhangayikishwa n'uko ngo icyemezo cyafashwe n'urubyiruko cyangwa kiri gufatwa n'urubyiruko kiri gutuma igihugu nacyo ubwacyo gifite ubwoba kivuga ati ejo hazaza h'igihugu ntahari mu gihe ejo hazaza h'igihugu urubyiruko rwose ruzaba rwibereye kuriya rwarabaye nk'imirambo igenda nta gihugu gihari ikindi bafite ubwoba ko kino kiyobyabwenge gishobora gukomeza cyambuka kuko hari ibihugu byinshi cyamaze kugera mu by'afurika ndetse natwe ubu ngubu tuvugana nabibonye ndavugana ibijo ubundi nzabona ni nta byageze cyangwa se n'ubundi byamaze kuhagera nkaba ntabizi hari abantu batangiye kubera ubwo nimba ari aho wabibonye washyira muri komenti gusa nimba uzi ko utarabisomaho bino bintu ntabwo ari ibintu bagerageza ngo ni akantu utanywaho rimwe kabiri ngo ukinywaho rimwe uvuga ngo reka numve uko kameze ngo uba wagiye tayari uba wafashwe nta garuriro uba ufite niyo mpamvu mubwira ngo mujye mwirinda kuba ikintu gishyashya cyane cyane urubyiruko rugira amatsiko gusana nsomeho ariko numve gusana nkurureho numve ugasanga ukiye ugiye buriya kantu k'amatsiko y'ibibi ni kabi cyane ku gusuzuma ku kimwe mujye mugira amatsiko y'ibyiza gusa reka mbibutse gukora subscribe mwirinde ibiyobyabwenge byose muri rusange nimba ari nayo mayoga munywa ibuke nayo kuyanywa mu rugero gake gake atazabahitana nayo nimba bitore twakoze ibibi byayo reka mbwire ngo reka nze twikomereze n'ibindi byegeranye mu kanya ariko akantu nk'aka ngaka kabibutsa ko urubyiruko rugomba kuva ku biyobyabwenge
kaba ari ngombwa hano kuri ya YouTube channel yanyu narabwiye ngo n'ukugira ngo tujye tumenya neza ko twese dutekanye tumeze neza ejo hazaza tujye duhura turi bazima tumeze neza ikabwiringa Imana ibahe umugisha.